Nshuti y'inkuru z'urukundo mix nagutumiye muri iki gice. Niba wibuka neza mu gice twashoje Ramona na mukuru we Vanessa bari barwaniye kuri kaminuza. Ndetse nibuka neza Ramona yari yabaye ibamba. Ababwira mukuru we kari bumuramburize. Kari bubwira umugabo we Sadati kafite umwana. Ko bashakanye yarabyaye. Twabonye kandi ko umugabo wa Vanessa kubera imitungo iri kugenda imushiraho yamubwiye ko naramuka avumbuye umuntu uri gutera icyo kibazo azamugirira nabi cyane. Ni ibiki bigiye gukurikira rero. Inkuru zacu zazirimo ibintu byinshi. Niba uri mushyano wicara ubwe neza umve kuri mu rugo. Uraza kunezerwa turagirana ibihe byiza. We tumaranye igihe urabizi neza ni mu mabara yose. Ngende Clement ani muri Clement 24 hours. Clement 24. Inkuru z'urukundo mix ikaze. Vanessa uri grande sœur ariko bigeze ibyo wamfashije birahagije ushatse warekeraho rwose ntiwakomeza no kubinkangisha kuri ubu nanjye nabonye umugabo kandi aramfasha ntacyo muburana ngiye sindi nkawe ngiye namubwije ukuri mubwira ukuri kwanjye kose ndetse arabura iminsi mike nkajya kumupresenta akajya kwiyerekana mu rugo nyuma yaho tuzaza kandi nzaza nisize insenda nzaza kubaza umugabo wawe mubaza aho mwajyanye uriya mwana niba utaramubwiye ko wabyaye umwana rero nge nzamufata twibanire niba bamwe babiri mutamushaka cyangwa waramuhishe ko wabyaye uriya ni umuvandimwe ni umunyamuryango kandi arimo aragenda akura udakeka ko atarimo kubona ibyo tumukorera ikindi kandi umugabo wa Sadati nzahita mubwiza ukuri mubwire ko ari uwo mwana wawe wabyaye ureke kumubeshyira ngo ni umuvandimwe wawe nta soni. Nibwo rero mukuru wa Ramona yahise ajya kuri kaminuza bajya kurwanirayo barwanye karahava. Ramona yavugaga nabi cyane uyu munsi ngomba kuza nkahura n'umugabo wa Sadati niba mwaramushyingwe niba waramuhishe ibyo njye sinshaka kubimenya. Umugabo arambwira aho mwashyize uriya mwana uri mukuru wanjye ariko nta mukobwa cyangwa umugore utekereza nabi ufite ibitekerezo biciriritse ndahura nawe nkawe nta soni. Shuti nazo amatwi Vanessa aratubwira ati mvugishije ukuri bitewe n'amagambo muri umurangira Ramona yavugaga aho kuri kaminuza yiga natangiye kumva inkozwe n'isoni ngira ikimwaro byari ngombwa ko mutanura imodoka yanjye vuba kugira ngo mpite mvaho ngaho kuri kaminuza yiga ariko nyine twari tuharwaniye. Nibazaga ngo tuhakore ikirori ku ishuri rya murumuna wanjye ahubwo nibazaga murumuna wanjye nagenda agahoragura ibyo bigambo umugabo wanjye Sadati namenye ukuri ku mwana wanjye se nicyo kintu natwetekerezaga ntwaye imodoka ntashye. Nageze mu rugo ariko nkihagera natekerezaga nini imibare ikintu ngomba gukora cyihutirwa. Ikintu nabonye rero nk'umwanzuro nabonye ko ngomba kubwiza ukuri murumuna wanjye Ramona nkamubwira aho najyanye Judy umwana wanjye nyine ku butarakwigira iki gice cya mbere ndetse igice cya mbere wakandaho aho ngaho muri link ukagitangira ukumva uko bitangiye kuko inkuru zacu zibamo ibintu byinshi buri gice kiba gifite umwihariko wacyo. Nibyo nahise mfata telefone nohereza murumuna wanjye message ndamubwira ngo ntiwibeshye ubwira Sadati ibijyanye na Judy. Muri iyo message kandi namubwiye ko ngomba kumubwiza ukuri ndi bumubwira aho najyanye umwana kuko yari yakazanije ngo arashaka kumubona. Murumuna wanjye Ramona rero imessage yarayishubije arambwira ngo nimpite mubwira aho umwana aherereye ngo nta bindi ashaka unambwire ngo ajye kumufata ahubwo ngo hakiri kare ngarashaka gutangira kubana nawe. Nibyo namubwiye aho umwana wanjye aherereye arererwa nyine nk'imfubyi. Ayiwe byarangiye bite murumuna wanjye yagiye gufata umwana nyuma yo gufata uwo mwana yanyohereje message ndende cyane message yari kubiyemo ngo ubuvandimwe bwanjye nawe ngo buhagarare ngo burangiriyeho ngo sinongere kumufata nk'umuntu tuvukana. Arambwira ngo guhera uyu munsi ngo ntiyifuza kuzongera habaho ikintu cyaduhuza ngo njye nawe ndetse arambwira ngo sinzongere no kumushakisha ngo cyangwa kuba namuhamagara. Arambwira ngo nawe niko azabigenza ngo nta mwanya rwose ngo bafite wo kuzongera kunshakisha ngo cyangwa kumvugisha. Arambwira ngo umwana wanjye Judy ngo ariteguye ngo azamurera azamushyira no mu ishuri azabana nawe ndetse aranambwira ngo fiance we ngo we byose arabizi kazi birebana n'uwo mwana byose ngo we ngo ntiyibashije kumuhishahisha ngo no kumugira icyo mukinga nk'uko njye nabigenje ku mugabo wanjye Sadati. Mbega yari message imeze nk'igitabo ndende cyane nuko yasomekaga message Ramona murumuna wanjye yari yanditse nkubwije kuri nshuti neza amatwi giye sinabyitayeho ibyo byo kuvuga ngo ubuvandimwe bwanjye ngo buhagarare ibyo ntacyo bindebaho ndetse nuko umwana wanjye atandi hafi ibyo nabyo nta kibazo byari bintwaye. Nabonaga ko byaba ari byiza ahubwo kurushaho kuko umwana wanjye Judy abonye ugiye kumufata akamwitiriza. Nibyo sinshaka ko uyu mwana ngo ni Judy akomeza kunteza icyugaze mu buzima bwanjye kuva bugezemo nta soni. Icyo nakoze ni ikintu nafashe telefone yanjye noherereza murumuna wanjye message ndamubwira ngo amahirwe masa. Nakomeje kwirira uburyohe bw'ubuzima twakomeje kuryoshya dukomeza kwatwika n'umugabo wanjye Sadati. Nakomeje guhindaguranya mu modoka ahenze cyane ya kijyambere amabenzi yo hejuru ama BMW nizo modoka ginikundiraga
ariko zizamutse hejuru mbega zimeze nk'amarafa, ndetse n'iburayi twajyaga yorega tukajya kurya ku buzima iyo ngiyo. Nibyo nyuma y'imyaka mike rero iciyemo, umugabo wanjye yarampamagaye kuri telefone arambwira ngo mbwira abakozi bo mu rugo ngo bategure ikintu cy'ikirori cyo mu rugo nyine, ariko ngo cya kizungu n'imitekere ngibi y'abazungu, kuko ngo abafatanyabikorwa ba bizinesi ngo bari mu gihugu cya Amerika ngo bageze mu gihugu ngo bari i Kigali ngo kandi baraza mu rugo kudusura. Ubwo rero ngo afite gahunda yo kubatumira bakaze wenyine. Ubwo wanjye Sadati nikambwiraga impamvu ngo nuko ubucuti bwabo ngo niyo partnership yo mikoranire nyine ngo babimazemo igihe kinini nyine ngo bamusuye ngo byaba ari byiza. Ubwo rero naramwikirije mubwira ko ibyo nta kibazo bitwaye, kuko mu rugo dufitemo n'abashefu babyize bazi ibyo guteka bize za hoteleri. Umugabo wanjye mubwira ko ibintu byose nyine ndi bihagarare bikajya ku murongo neza. Maze kubibwira gutyo umugabo wanjye hari amagambo runaka yambwiye nyine ameze nk'ayo gushyiramo agasenda n'umunyu. Nese nshuti niza amatwi amagambo y'urukundo cyangwa gutereta se murayebewe niyo yakoresheje nyine. Nyuma yaho rero arambwira ngo sinibagirwe kwambara neza ngo nkaberwa. Sheri ningera mu rugo reka nkwisabire nze kugusanga wambaye akantu gakurura cyane kari sexy kandi ubuze kubuhumura neza cyane, mbega uhumure kuruta indi minsi yari yose nkuzimo. Narambwiye ngo Sheri wanjye ibyo ngibyo ntabwo biba ari ibibazo byanjye rwose, ko ntacyo nakubura na se cyangwa nakuburanye njyewe kuri njye kuberwa ibyo ni ibintu toto. Yaramwenyuye uko nahise ambwira ngarega niyo mpamvu ngukunda cyane mugore wanjye, mugore mwiza. Ubwo rero nyine nibwo twakubye telefone tumaze gusezerana aho dupanze iyo gahunda y'ikirori. Yahise mpamagaza abakozi bose n'abo mu majority, nagombaga kubashyira kuri urudere nkababwira ibigiye gukurikiraho. Ubwo rero nyuma yaho ngiye ninjiye mu cyumba kugira ngo nshakishemo imyenda ijyanye n'ibyo mugabo wanjye yambwiye ikurura nyine, imyenda ndi bwambare muri iryo joro muri uwo mugoroba. N'ibyo muri iryo joro ngo hari abashyitsi bakomeye babiri, abafatanyabikorwa b'umugabo wanjye ngo harimo n'umuzungu, ngo ni abakire bakomeye ngo baturutse mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyine. Nashatse imyenda nk'itanu, guhitamo umwe byari byangoye kuko ndadufite twinshi dukurura. Nyuma narawubonye umwenda waje ukanyicaraho neza ku mubiri ukagira ngo byaradodanywe mbega, ukagira ngo bawudoze nkwambaye. Nyuma yaho rero nese nicara imbere dressing table yanjye mu cyumba cyanjye kugira ngo nangire kwiprotocol no kwipodora nyine. Yewe makeup zarambereye sinkubeshye, yerenze uko nabigusobanura hano muri iyi nkuru. Ubwo nese nisiga marashi ahenze ariko udagira ngo nabibumbishane, rero ngo abahumura nyine ayo marashi kurenza uko nabigusobanurira. Ayo twayaguze mu gihugu cya Indonesia mu gihe twari twagiyeyo. Tumaze gukora ibyo byose nafashe telefone kugira ngo mpamagare umugabo wanjye Sadati. Narambwiye ngo ubu ngo ndi ready ngo ndi tayari, ndetse namusobanurira ko naberewe mu buryo bikundamo ibyo abashaka nyine ngo mberwe ese neza mbe nk'umutako. Sheri njye namaze kwitegura, ni wowe ntegereje uzumpresente kuri abo bacuti bawe. Umugabo wanjye se yavuze ngo iki? Yaravuze ngo wow, ntiwumva se umwamikazi w'umutima wanjye mu minota itari myinshi ndaba nasesekaye aho ngaho. Ayo niyo magambo umugabo wanjye yavugagamo. Nibyo nyuma y'iminota itari myinshi umugabo wanjye Sadati n'abo bacuti be harimo n'umuzungu barahageze nyine ari batatu. Nabakiri neza turahoberana, nabonaga ahubwo jya bivuga neza ko ari nk'ibisasa. Reka da bakiri bato b'amahindi samba b'amabogari yamaye nka data, baranshimagije ngo uburyo ngaragara. Umugabo wanjye nawe atangira gushyiramo udukoryo nyine abavuga ibigwi byanjye hafi ya byose, ahabuze gato n'ibindi bivuge byo muri kugeza muri plafo. Yewe nshuti neza amatwi, hagati aho Vanessa aratubwira ati numvaga ndi nk'umwamikazi cyangwa princess. Twagiye hejuru kuri rooftop nyine ku gisenge hateguye amajaride, niho twasangiriye ibya nijoro tureba umujyi, turi amatara ya Kigali. Ku nzu yacu hejuru iyo hari imbego ubona ari ibintu byiza cyane nk'inyenyeri. Nyuma yaho rero nibwo twamanutse muri salo yo hasi, aho rero nibwo turimo kuganira kuri stories zo hirya n'ino. Ubwo kandi ibyo kunywa byari amazing nyine, imivinyo itandukanye buri wese akakuhitamo akashaka, ariko ngiye nkunda turyohereye nubwo tumena. Vanessa arakomeza kutubwira, umugabo wanjye yarambwira ngo abacuti babiri rero impamvu bari hano mu Rwanda, umwe muri bo uyu w'umuzungu nyine ngo ni Mr Makasi, gafite gahunda yo gushaka ngo vuba vuba yenda gukora ubukwe. Ngo rero igitumye za mu gihugu karengaje mu myiteguro ngo y'imisango y'ubukwe. Ubwo wanjye akomeza kunsobanurira ngo uyu Mr Makos ngo n'umugenzi we bazanye w'umu Black America tuzagumana aha mu rugo, ngo bazaba baraha mu rugo. Nibyo nubwo ngo bari baje basesekara muri hoteli y'inyenyeri 5, ariko inshuro nyinshi bazajya baza hariya mu rugo, niho hazajya hategurirwa gahunda zose ngo na gahunda z'ubukwe, ngo niho bazahagurukira nyine nk'abageni. Ubwo rero amaze kumbwira ibyo nongeye kubaha ikaze ku yindi nshuro, mbaha ikaze neza cyane, nabwira ngo hano ngo urugo ruragendwa. Ndababwira ngo mwisanzure mwumve nk'abari mu rugo, mwumve ko mufiringa free, umufuringe free, ngo mufuri free nako free niko nababwiye nyine. Rero nanjye nifite ijambo nka mama w'urugo mabuja,
hari ibibazo nagomba gutangira kubaza Mr. Marcos. Naramubajije se ni mu yihe ntara se mu Rwanda wabonye umugeni? Arambwira ngo umugore we yizana i Kigali, ngo ariko ngo yamubwiye ko intara aturukamo ngo ari Cyangugu. Nuko Mr. Marcos yansubije, umugabo wanjye nawe afatira ijambo ngo ngo nawe ni umunyacyangugu. Nanjye umugore wanjye niwe namukoye, ngo bari abana bashikaze ngo ni beza. Urabona umugore wanjye ukuntu ari inzobe. Twese rero ikiganiro aho ngaho cyaradushimishije, agaheha gakomeza kugenda kanyarira iryinyo nyine. Ubwo rero nyuma yaho igihe y'amatsiko nari nyafite, umunyacyangugu se nabamuzi se, ariko se namubwirwa n'ikira. Nagomba gushaka kumenya uwo muntu ugiye gushakwa n'uyu muzungu ngo ni Mr. Marcos ukorana n'umugabo wanjye, umukobwa duturuka mu ntara imwe. Mr. Marcos rero uyu muzungu nyine ukorana n'umugabo wanjye w'umunyamerika yakuyemo telefone ye, atangira gushakisha amafoto y'uwo musheri we uwo bagiye gufunga amapingu y'ubuzima nyine. Yatangiye kutubwira ibigwi bye imbere yuko atweretse amafoto ye. Cyambere atubwiye ko uyu mukobwa ngo agiye gushyira mu mako. Cyambere ngo ni umukobwa ngo ugira umutima ngo w'impuhwe cyane, afite ubumuntu ngo kandi ashyira mu gaciro. Ikindi yamuturatiyeho nyine yaratubwiye ngo ni umukobwa mwiza kuruta abakobwa bose ngo yabonye kuri ino si, ngo bahumenyaniye kuri TikTok, ngo abona ko ari n'uw'i Kigali. Ngo niyo mpamvu rero ngo ari we mahitamo ye ngo nimero ya mbere nyine. Amaze kutubwira ibyo bigwi n'uburanga by'uwo mugore ngo agiye gushaka umukobwa, Mr. Marcos aratubwira ngo murambabarira, ngo abuze ifoto ngo sheri wari wenyine, amafoto menshi ngo nyabika muri laptop yanjye. Ubwo bw'ibyago rero tablet na laptop ngo nabisize kuri hoteli. Amafoto menshi mfitemo hano, umusheri wanjye ari kumwe n'umwana wacu. Rero umugabo wanjye rero amashyushyu yari yatwishe bitewe n'ukuntu bari kutubwira ngo ni icyuki. Umugabo wanjye Sadati bavugiye rimwe duhita dushima Mr. Marcos. Felicitation. None se mwese munabyara? Mr. Marcos rero yahise tubwira ngo yanga ikintu cya mbere ngo cyatumye mbabwira ko umugore wanjye tugiye kubana ngo afite umutima w'umwihariko, afite ubumuntu kandi ashyira mu gaciro, ngo nta kindi ngo impamvu nyamukuru n'uyu mwana. Uyu mwana baramutereranye aramufata aramwirerera. Ubu rero umushiri wanjye ari uyu mwana nk'uwenyine. Ubwo rero shiri wanjye yamaze kumbwira iby'uwo mwana, nagombaga kwifatanya nawe urutugu ku rundi kugira ngo uyu mwana wacu aka gakobwa kacu tugozagaho ubuzima bwiza, ubuzima umwana wari wese akwiye kubona muri ino si. Ubwo rero Mr. Mark amaze kuvuga ibyo yahise atangira kuzuminga iyo foto yarimo umushiri we nyine, umufiance we n'uwo mwana yatubwiraga, umwana nyine ngo barera. Iyo foto itarangira no mu maso yari namaze kwikanga. Mpamvu se ni iyihe? Nindi se nari mbonye kuri iyo foto itaranangira mu kiganza, murumuna wanjye imbona nkubone hamwe n'umwana nibyariye Jody, uwo mwana wanjye. Ayiwe nkubwije ukuri, kumwe wicaranye n'abantu ugahita ugira impungenge zitunguranye bakaba banabibona. Mu mutima wanjye utangira gutera ngo pi, mu maso ubona nanjye kubira ibyo muri za makeup nziza zimbereye cyane. Umugabo wanjye nawe akibona iyo foto rero ngombwa kayitegereza, noneho sinzi ukuntu nakubwiye yabirebaga nk'umutekinisiye ukora amasaha watera urushinge rw'amasegonda ari kurushakisha. Ubwo yahise mbaza ikibazo, ese Vanessa uyu si Ramona shemegi wanjye? Ubu se namwitiranije uyu si wa mwana se wabaga hano iwacu? Impamvu atahise amenya Judy neza nuko yari aciyemo imyaka nyine kamaze gukura, ndetse n'amaso karahindutse ka Judy. Umugabo wanjye nahise mubwira ngo yego ngabona ibo. Umugabo wanjye rero ahita atangira kubaza ngo se byari bimeze biti bijyanye n'uyu mwana, kuki se murumuna wawe Ramona yavuze ngo uyu mwana ngo bari baramutereranye ngo arimo aramwirerera? Nyambwiye se ko uyu mwana ari umwana w'umuvandimwe wanyu umukuru wawe cyangwa? Asubije umugabo wanjye Sadati namubwira ngo nibyo koko niko nakubwiye, ariko sheri ibyo turaza kubiganiraho nyuma wenda ndaza kugusobanurira byose ku birebana n'uyu mwana. Ibyo twabivugaga mu Kinyarwanda kuko aba ni Abanyamerika, uyu muzungu nta Kinyarwanda azi n'uyu mwirabura wundi bari kumwe. Ubwo rero nari ndi mu bibazo byinshi nk'umuntu wagiye kuri polisi gusobanura, ndi mu cyumba n'umugabo wanjye muri iryo joro mbazaga ku bijyanye n'uyu mwana Jody. Ubwo ejo kure nabuze icyo mbwira umugabo wanjye, byari ngombwa ko mubwira ngo umugabo wanjye ibyo nibireba famiye, ni iby'imiryango, wikinjira mu bintu bitari ni iby'imiryango, ibyo ngibyo byo wibyinjiramo. Ndetse namweretse mu maso ko mfite ishusho y'umuntu udashimishijwe n'ikiganiro turi kuganiraho. Byari ngombwa ko umugabo wanjye atangira kuntetesha kuko ntajya akunda kumbona ngo nabuze umunezero mu maso yanjye, nanseka irimo mbega. Oya ntabwo yakomeje kumuhata ibibazo, cyambwiye ngo nanjye ngo iby'amafamiye ndabizi habamo ibintu byinshi. Arambwira ngo shirange ibyo ntibikuteshe mu kibazo mu mutwe rwose, sinongera kubikubazaho. Nanabimubwiyeho ko bene wacu nyine uko mfite ubuzima bwiza harimo abatuba bidashimisha, nawe urongera bisubiramo. Urabona ari bya bindi wa mugani baba batakwishimiye bitewe n'uko ufite ubuzima bwiza. Iyi niyo mpamvu wenda batahise bakubwira ibijyanye n'amakuru y'ubukwe bwa murumuna wawe Ramona. Ubugihe biranyobe kuki se batigeze bagutumira ngo bakwinjiza muri gahunda z'ubukwe, kugeza ubwo amakuru tuyakora ku muntu uturutse urwota amasimbi
umuntu utari we wari ukwiye kubitubwira mbere ko Ben Kakagena meze nk'aho ari ibintu tuvumbuye kandi uri ari umuntu w'umuvandimwe wawe muri iyi nkurikirane. Ubwo ari umugabo wanjye namubwiye ngo mugabo wanjye ibyo ntubyiteho cyane, ntibigutesha umwanya, ntibigutesha umutwe, byihorere nyine, ubwo nta kundi. Abantu rega niba bikuri ino si niko namubwiye, ubwo ni amashyari niyo abatesha umutwe n'akazi kabo, Imana irabibona. Rega buriya murumuna wanjye Ramuna si mwiza habe na gato. Uriya rwose wapi, agira agatima kabi. Sinzi impamvu buri gihe uriya murumuna wanjye abashimishijwe no kubona mbayeho nabi, buri munsi mbayeho nabi. Noneho ubu ubwo arangije kaminuza, kubera ko njye ntanize nagarukiye mu wa gatanu, ajya nabinyurira yiwe kandi ari njye wabimufashije. Uko niko nivugishaga ndi kubwira umugabo wanjye Sadati. Vanessa aratubwira ati kandi umuryango wanjye nakomezaga kuwushyirishamo nyine mbavuga nabi cyane, mbavuga ibigwi bibi, bibwira umugabo wanjye. Ubwo rero umugabo wanjye Sadati yarantetesheje, arimo kumbwira amagambo ngo ntugire ikintu na kimwe kiwutera impungenge, ngo ntibikakurakaze, ntibikakubaze, ngo ndahari, ngo nubwo abantu bose kuri ino si bagutererana, wowe buri munsi ku wundi, buri saa, buri segonda, ngo umutima uwuterera mu wanjye ngo azakomeza kumba hafi. Niko Sadati yambwiye umugabo wanjye. Vanessa aratubwira numvaga mfite amahoro, nubwo umutima wanjye nari natewe n'ikintu cy'ubwoba cyinshi. Ariko dukurure iyi minsi 3 mbere y'ubukwe bwa murumuna wanjye Ramuna, papa wanjye yarampamagaye arambwira ngo icyo agiye kunsaba, ngo agiye kunsaba ngo nzatahe ubukwe bwa murumuna wanjye. Natangiye gutonganya data, papa umbyara, arambwiye se papa mwarantenze, ubundi kubera iki mwakoze ibintu nkabiye? Ubwo si imyiteguro y'ubukwe itangiye uyu munsi cyangwa itangiye muri iki cyumweru? Iyi minsi yose ishize se mwananiwe ko bimenyesha? Ubwo se mwari mwananiwe kumpamagara ngo mubwire ko ari ubukwe bwa murumuna wanjye? Papa rero mva nkwibwiriza ukuri, ntabwo bishoboka ko nawe ari njye muntu wa nyuma muha amakuru. Si njye muntu wa nyuma wo gutumira muri ubwo buryo muri ubukwe bugiye kubera iwacu mu rugo. Se reka mbabaze, murashaka ko ubwo umugabo wanjye ambona gute, amfata gute? Nuko nari ndimo gutunganya papa, umugabo wanjye amfata atera. Papa arambwira ngo nawe byari bimurimo ko yatwohereza invitation hakiri kare, ariko murumuna wawe Ramuna nta gahunda yari afite ko mwamutahira ubukwe. Arambwira ngo impamvu ni uko wowe na murumuna wawe ngo mwamaze guhana ibihango yuko mutakira abavandimwe. Erega abana ba sinzi impamvu abana nibyariye munanirwa gukundana, bibananiza iki? Ariko uri mukuru ugomba kugerageza ukaza mu bukwe bw'umuvandimwe wawe kugira ngo nanjye mbonireho ndebe uburyo nakongera kubahuza. Mbunge ibyo ntabwo ari byo, ibyo bintu rwose bibatandukanya. Oya, mugomba kubirangiza, mugomba guhuza, ntabwo ari byo kugeza aho muvuga ngo nimukira abavandimwe. Gute se iryo jambo ariko ubundi murarizi? Uyu munsi nibwo Ramuna yabinyemereye, si iminsi mbimusaba mubwira ko atari byo, nibwo yambwiye ngo mbahe invitation mbe mvite mu bukwe bwe. Erega utabyumva gutyo, papa yari umwarimu inyamasheke iyo ngiyo. Vanessa arakomeza kutubwira ariko impamvu nta yindi, umugabo wawe Sadati yahamagaye murumuna wawe aramubaza ngo se hari ikosa twigeze kugukorera, ngo kuki utatwiyumvamo? Nibwo murumuna wawe rero nimenya yarabitekerejeho, afungura umutima we, yemera ko muzaza mu bukwe bwe. Papa uravuze ngo umugabo wanjye ngo yafashe telefone ngahamagara Romana? Ubwo se baganiriye ibiki papa? N'ibiki bindi baganiriye? Nikanze rero icyo kibazo gikomeye mbajije papa nyine. Papa icyo nshubije nta kindi, yarambwiye ngo ariko mwana wa, ubundi ku cyo we na nyoko nyakwigendera mwahisemo gukora ibintu nka biriya, ni gute wahakana amaraso yawe uwo mwana wibyariye? Reka mbwire rero mwana wanjye, uwo mwanzuro wafashe wo kwihakana umwana wawe ni ikintu kizakwima amahoro kugeza ku munsi wawe wa nyuma. Sinkubeshye, uri kuri iyi si ni ibintu bizagukurikirana. Aha, ubundi se ucyemeye kuba gutenda niba utarashakaga umwana? Nsubize. Impungenge ugize umbaza ngo kuki ngo Romana ngo yavuganye iki n'umugabo wawe, nizo mpungenge ufite ko yavuganye n'umugabo wawe? Ugize impungenge ko rero utinya ko murumuna wawe yaba yarabwiye umugabo wawe kuri ya mwana ari uwawe. Romana ntabwo ateye gutyo, murumuna wawe nta mwanya afite wo gukora ibintu nk'ibyo. Murumuna wawe yahisemo, yafashe umwanzuro wo kurera umwuzukuru wanjye Ibyuti, ahamurera nk'uwo yibyariye. Papa akimara kumbwira ibyo nta n'ibindi yashatse, yahise akupa na telefone. Hakurikiyeho iki se ko sigaye ndimo kurira nyine, natangiye guhita ndira papa agikupa telefone. Hari ukuntu umutima nyine ukurya nshuto neza amatwi, kumva umutima urakurya, umutima urandyaga cyane mbega. Nibyo nari mbayeho ubuzima bw'abakiri, ariko amahoro ntayo nari mfite. Amahoro mu mutima, naparitse imodoka ku ruhande ndabanza ndarira maze kuvugana na papa. Yewe nari mfite impungenge, buri gihe nari mbayeho nk'inyoni barimo gutera amabuye niruka nguruka. Papa agikupa telefone myatse imodoka maze kurira. Umugabo wanjye nawe yahise ampamagara arambwira, mada mugore wa bite se sheri, hashize akanya katari kanini nari ndimo kuganira na famiye yawe. Mada, uko mbibona ibi birori bigiye kuba by'ubukwe, ngiye kugusaba ubikoreshe nk'amahirwe yo kujya kugarura ubusabane bwapfuye hagati yawe na murumuna wawe Ramuna ndetse n'abandi bene wanyu bose, kugira ngo bongere bakwiyumvemo.
nukuri umugabo wanjye yavugaga arangije ahita ambwira ngo ngitegure ahubwo tegure wowe ugiye kujya mu ntara njye nzamanukana na Mr Marcus sinabasiga kuko ninjye best man kini ninjye baje basanga mu Rwanda ninjye mu patina wabo w'imena ntakintu kurenza ahubwo by'umugabo wayambwiye nariteguye nitegura urugendo ruvi Kigali rugana Cyangugu nyine hafi ya Simerwa nyine urazamuka ruguru mu misozi gusa habura gato ngo ngiri iwacu neza nari ngiye no kuyoba ariko suko ntibukaga quartier ahubwo inzu nari mbonye imbere uzi ko naketse ko ari nk'umuyobozi ukomeye waguze aho ngaho iwacu akubaka inzu hanyuma akaba yari muri famille yanjye akaza kubaka ahantu azajya gutura numvaga inzu yacu barayisenye bakahagura da sinumvishaga ko ari iwacu mbonye uretse ko nyine gasaza kanjye gato ka bucura bw'iwacu ariko kaje kunyakira yarakuze ariko niwe waje rero amikaze mu rugo ngo ninjire mu nzu mparike mu modoka za nzu zitafari rihiye gusa zidafite na plafond nasize mu rugo ntago zari zicyarangwa sinkubeshye hari inzu nziza isakaje agacurama isize amarangi meza cyane y'imihondo y'amata mu rugo harasigaye hari igipangu kurutire ya Ruriba mu rugo harahindutse kera ndetse harubatswe ikizu cya kijyambere mbega niyo nzu mbega bonaga quartier zose zaho hafi ruguru y'uruganda rwa Simerwa nziza yari hari gucura bwacuro uwo muhungu ngakuga ngo ni Dickson kambwe k'inzu ngo bayibakiwe na murumuna wanjye Romana ngo afite umugabo witwa Mr Marcus w'umuzungu ngo niwe bagiye gukora ubukwe oya igitima cyaranshinjije bitewe nuko nagize ikimwaro ibaza se ubundi bungiye kukinira narananiwe kububakira inzu n'amafaranga yose anca mu ntoki kugeza ubwo murumuna wanjye aza kundusha ubwenge nka gutya ubu narishye byari ngombwa nawe rero nshutuneze amatwi nawe urabyumva natangiye kugirira ishyari murumuna wanjye sinkubeshye yaravuze se ubu kukishyira imbere nk'akaguru kambaye ubusa kugira ngo bamurebe abantu bose bumve ko ari we wubakiye ababyeyi se kandi ndi mukuru we Mari ubu se yari mu biki niba ushaka gukundwa se n'imiryango yose y'iwacu yewe bakomeze bangaye babone ko ndi biri hanze ntita ku muryango ubu yarari mu biki aragira ngo se abantu bose babone ko nta bwenge mfite aho rero niyo muri tangiriye kuko niho umutima wo kumugirira ishyari wari unyinjiyemo neza nyirizina nyimara kubona icyo kizu cyiza gisakaje agacurama yubakiye iwacu n'amabati y'amazungu y'amotoporta n'amaparafo y'amarangete n'amagipsam ubusi yari mu biki papa nibwo yahisemo amagara kugira ngo ampuze n'umuvandimwe wanjye murumuna wanjye Romana ngo kugira ngo atwunge tuganire arangije arivugisha ngo ngiye nta kibazo ngo ufiteho gice adakeneye ngo ntakeneye ubusabane ngo bw'abantu ngo bakururukuruza abavandimwe niko murumuna wanjye yambwiye ngo nta nicyo ngakeneye ikintu urutseho Romana ni umugome katigeze isama n'umwanya ngo mbone n'umwana wanjye Judy ngo namwica ngo muri psychology ngo yafashe umwanya munini ngo kumwubaka mu mutwe kuko ngo mu mutwe ngo twari twaramwangije cyane ngo yasubiye ku murongo ngo urungo ntago yampuza nawe ngo kugira ngo ntamwica mu mutwe nawe nyumvire n'umuntu wanjye kunatekereza nabi Vanessa arakomeza kutubwira nshuti neza amatwi niba tugeze aha utarakora subscribe ukora kuri subscribe biba bikenewe kugira ngo dukomeze tugere kuhaje tudacika intege ngiye ndi Clement ari muri Clement 24 wowe uri inshuti yakadasohoka twikomereze mwibutsa ko subscribe bayikoraho rimwe gusa kuri channel ubundi bikarekeraho iyo wayikozeho biba bihagije iyo ukozeho kandi uhita bihindura ibara ndetse n'igihe byandika umubare ukabona umubare nyine ushyizeho biba bikenewe rero ko mbabwira ibintu nk'ibi kuko nicyo nge mbasaba nkuko namwe icyo munsaba ari ugutegura inkuru z'ubwenge nta kindi Ramona yarambwiye ngo bitewe n'uburyo wafashe uriya mwana nabi nako si no kumufata nabi wamwiyererukije ukamwikuraho uriya mwana Judy nta nubwo yari agifite kwiyizera no mu ishuri kare nk'akajibwe n'umwarimu yarakabwiraga kakamureba gusa ukabona kagiye kurira ubwo rero sinakamera ko ibyo bikomeza sinaguhuza nawe uzi ko umwana yari ageze ku rwego rwo kumva atagishaka kubaho kuri ino si uzi ko umwana yambwiraga buri munsi ngo arumva ashaka gupfa nta soni none urashaka ngo uhuza nawe ubwo rero murumuna wanjye Ramona yarambwiraga ngo ntiteguye na rimwe kubona negera uwo mwana arambwira ngo nunagerageza gushaka kumwegera ndagusebya ndabivuga byose buri muntu wese uri hano watashye gukora amenya ibyawe nari gukora iki nagombaga gucisha makeda ataneza abantu ibyo nk'ibyanjye nibyo byambayeho ariko nanjye mfite ibyo narindaga sinshaka rero kabishyira ku karubanda ubwo rero umutima wanjye nawe urabyumva nshutuneza amatwi wakomezaga kuzamura urwango rwiyongera urwango nanguye murumuna wanjye Ramona ariko hari ikindi nabonaga naramurebaga nkabona ko arimeze nk'umuntu ugiye kuncaho ku bijyanye n'iterambere icyambabazaga nuko ari umunebwe uzi amabanga yanjye yose kubaza amabanga yanjye yose se nazabifata nk'ikinyafu cyo kujya nsibura akoresheje ayo mabanga yanjye iyo mu buzima bwanjye numvaga ntazura nka mama
kugira ngo umusobanurire ibyo murumuna wanjye arimo kunyitambikamo. nkaba nabwira mama wanjye niwe twumvikanaga nkamubwira ibyo ndi kunyuramo byose. Erega famiye yose nta muntu wanyumvaga uretse nyakwigendera mama. Babonaga ndi nk'umusazi ngo hari nk'akaburo kamfungutse mu mutwe. Nta soni. Nibyo kuba nazura mama wanjye ave mu gituro aze musobanurira ibijya mbere ntabwo byari gushoboka, ariko iyo biba bishoboka icyo natekerezaga rero mu mutwe byari kudiringa n'uyu murumuna wanjye Ramona. Nkadiringa nawe nubwo tuvukana mu ndimwe. Murumuna wanjye Ramona byaciyemo ubukwe bwabo bwarabaye, abana shakana n'uwo mugabo nyine ufite amaraso ya kizungu nyine w'umuzungu. Buriye indege barazamutse da bajya kuba ngo muri Amerika mu Burayi iyo ngiyo. Bajyanye nane siko banjyaniye umwana wanjye Judy. Ibyo rero mu mutima wanjye cyari igikorwa cyongereyemo umujinya mwinshi. Ikindi kandi kuva umwana wanjye atangiye kubana na murumuna wanjye Ramona, guhera uwo munsi ntiyarakimfata amagaciro nk'akanya n'umubyara. Ngira ngo ntiyanibukaga ko ari njye n'umubyara. Nta tayimu yaramfiteho umwana wanjye nibyariye kubera yinjije ngo ni murumuna wanjye Ramona. Umwana wanjye yaratangiye kujya nsuzugura. Sinakundaga rwose uyu yarasigaye amfata. Nawe kandi ntibyagushimisha nshuti neza amatwi. Teguye ko ngomba kuzabima amahoro nkatuma batagira ibyishimo mu buzima babayemo, kandi nzabigeraho. Bo ntibabwire kwibwira ngo ubuzima bamaze kubufatisha, ntibatangiye kubona bandenzeho ngo nibo banyabo imiryango irimo irabemera baranubatse sinakubwira. None ngo bagiye kuba hanze abanyamahanga. Aba nzabemeza, nzabagirira nabi. Umutima wanjye rero wari wuzuyemo uburozi. Ubwo nagomba gutangira gutegura uburyo nzakoramo kugira ngo ngirire nabi murumuna wanjye. Nari namaze kubivumbura, yatangiye kunyurira mu mutwe. Umuntu utanibuka ko nigeze kwikora mu mufuka nkatanga amafaranga yanjye nkikoramo nkamwishyura za minerivare. Kuva maze guhura n'uyu muzungu we rero ngo ntacyo waza umubwira, ntavugirwamo. Agasuzuguro kashoga niko gasigaye karamwuzuyemo gusa. Ambwiza nane na rimwe mu muryango wose ubu niwe usigaye yibona ngo niwe mukire ngo wanyawe, ngo niwe tugomba kuramukisha amaboko kabiri. Yeba muramukisha amaboko kabiri. Nari numiwe n'abakecuru. Ubwo rero nshtoneza amatwi nakomeje kugirana urwango hagati yanjye na murumuna wanjye Ramona. Ubwo ntitwavuganaga, ntago mpamagara kuri telefone nanjye ntampamagare. Rimwe umuntu akohereza message nyine ukaba yirya na sine. Umutima yaravuga ngo yarambabariye. Nabyo yavuye ahubwiye yemereye papa, ariko ngo ngo yisabira ngo mugendere kure ngo n'umwana ngo Judy. Nawe unyumvirera ko si yarambabariye. Umwana ngiye mwibyarire ibise musunike uyu munsi amwizirikeho amwite ngo n'umwana we, ngo ntashaka kumuza nawe, ngo ntamwica mu mutwe. Nawe unyumvire. Ubwo rero nakomezaga kumva nanze murumuna wanjye sinkubeshye nkubwije ukuri. Ubwo rero nyuma y'urwo urwango rubi cyane hagati na murumuna wanjye Ramona, nagomba gukora agakuryo ntangire nshakisha uburyo umugabo we angendera hafi, ikundisha ku mugabo we. Ko umugabo we inshuro runaka akunda guhamagara umugabo wanjye akatuvugisha. Nuko nari nabibabwiye, erega umugabo wa Ramona byaradutunguye. Ni mucuti y'umugabo wanjye n'umufatanyabikorwa nubwo wari umuzungu aba muri Amerika. Ngo rero kugira ngo mbe nafatisha umugabo we ntago cyaba ibintu bigoye ku muntu mwiza ufite ikimero nkanjye. Vanessa arakomeza kutubwira, erega ubwiza burakora mu ntara burwanisha akagera ku byo ashaka. Vanessa arakomeza kutubwira. Umunsi umwe nafashe telefone mpamagara umugabo wa murumuna wanjye Ramona. Twaraganiriye cyane. We ntiyarazi icyo ngamije, ntiyarazi icyo ngendereye kumuhamagara, ntiyarazi tageti mfite. Ariko sinkubeshye nshuti neza amatwi, njye nabanje gutekereza ko ngomba kubanza kumugusha mu mutego. Hanyuma nimara kumugusha mu mutego imbona yoroshye ntangire mwiteretere muterite. Ubwo rero iyo niyo strategy y'urugamba nagombaga gutangira gukoresha. Nibyo murumuna wanjye yigize ashwi Ramona nawe agomba kurira, njye se ko njya ndira nawe agomba arira. Uwo munsi rero naganiriye ibintu byinshi cyane n'uwo mushemigi wanjye nyine ngo ni Mr. Marcos. Twaganiriye kubera n'ubuzima, tuganira kubera na business by'ubucuruzi nyine nk'ibyo akora n'umugabo wanjye, ndetse tuganira n'ibya famille kuko ubu ni umunyamuryango mu bandi. Yambwiye amwe mu babanga ntarinzi, ambwira ko ubwo murumuna wanjye Ramona ngatwite yarasamye, genda nini rwose ni nyarwege, ngo umunsi wose ngo yabyara. Umutima nahise mvuga ngo okay sawa, ngomba kumenyera ko ibintu mbishyira ku murongo. Ubu natangiye kubona ibyibanze byo guheraho. Ikintu cya mbere mu rugamba ni amakuru. Ukurusha amakuru ashobora no kukurusha intsinzi. Ngomba gukora iki? Ngomba gukoresha uko nshoboye nkurira indege nkazagera muri Amerika, nkararayo mu nzu yabo, nkaryamana n'umugabo we mu nzu yabo, kandi nzabigeraho. Gico nari ngamije nindamuka mpaye umugabo wa Ramona tukaryamana, uyu murumuna wanjye Ramona ngomba gukoresha uko nshoboye akamenya ko naryamanye n'umugabo we, nawe bikamurya mu mutima
bikamukorogoshora nawe akarira nk'uko nanjye njya ndira. Aho nyumvira inshuti neza amatwi, nyuma y'iminsi 3 maze kuvugana n'umugabo we Mr. Mark, noherereje murumuna wanjye message ndende cyane imeze nk'igitabo. Cyari ikinyamakuru mu bindi mbega nari mwoherereje. Cyari ikinyamakuru cyo kwirizariza ariko bya nyirarureshwa nkamusaba imbabazi ariko bitanotse ku mutima. Namwohereje ibinyamakuru 3 bya message birebire. Akimara kubisoma nibwo yahise ampamagara kuri telefone. Arambwira ngo erega Grandsel, ngo ngiye no kuri mu mutima wanjye ndi umwere. Ngiye narakubabariye. Niba koko ubona ko kosheje ukaba wahisemo kwisubiraho, ukaba watekereje no ku mwana wawe, ngiye ndinde utababarira, ngenda kubabariye. Nzakuganiriza umwana wawe, nawe niba ngo uzamuganirize kugira ngo nawe azakubabarire. Ayo niyo magambo Ramona murumuna wanjye yavugaga. Ubwo rero byaranshimishije cyane kuko nabonaga gahunda zanjye zitangiye kugenda zivivura. Guhera uwo munsi rero communication na murumuna wanjye yatangiye kugenda neza cyane rwose, birashyuha nk'abantu bari baraburanye. Nagiye hafi ye cyane, buri munsi nagomba kumuhamagara kuri telefoni kugira ngo menye uko amerewe. Ubwo rero nanegeragezaga nkamwohereza nk'impano ziturutse mu cyaro nyine za Kinyarwanda, izo mpano zikagenda zikamugeraho muri Amerika. Ibyo rero nakoraga byatumye murumuna wanjye abona koko nahindutse, arabyizera, abona ko ubu ngo nsigaye ndi umuntu mwiza. Ariko inshuti nziza mutwe sinkubeshye, ntago nari mufite umugambi mwiza, nawe agomba kurira nkuko nanjye njya ndira. Ubwo rero nabashije gukura umugabo we ku rwego rwo kuba umugabo wa murumuna wanjye, mushyira ku rwego rwo kuba nk'inshuti yanjye isanzwe, umucuti ashobora guhamagara akavugisha. Natangiye kujya mwereka Snapchat, udufoto n'ifoto y'utuvideo duto nkamwohereza dusanzwe, wenda tugana nkamwana dore ukomeze nido nireba, nkaba ndakamwoherereje. Nibyo narinzi ibyo ndimo kuko narinzi situation barimo, kuba murumuna wanjye amaze igihe kinini atwite, amezi ageze muri angahe. Ubu niyo babitumbagije ntago biryoha, cyangwa nk'umugabo wanjye yisanzure buri kanya nk'uko abishaka. Nabonaga kandi ko murumuna wanjye umubiri we udakurura cyane nk'uwanjye, bitewe no kuba inda iri kumugera mu menyo. Ubwo rero nanjye nahisemo kuba narwanisha intwaro mfite, umubiri wanjye mwiza uberewe ubengerana bitewe n'ukuntu mbayeho neza. Uyu muzungu ngomba kumukura mushyi. Buri rero uko namwerezaga ifoto cyangwa akavideo kagufi, yashyiragaho amakomplima mbega, akambwira ngo ariko kuri mwiza cyane, ngo ngo waho, agashyiraho utu-emoji ducanye amatara y'imituku mu maso tw'imitima. Nabonaga ko uyu muzungu nzageraho nkamukura, nkamwuzuzamo, nkamuterekamo, nkapfundikira. Umunsi umwe muzi ikibazo cy'amatsiko, ese ubundi amafoto yanjye nyakwerereje urayasiba cyangwa uyagumisha muri telefone yawe? Erega sinshaka ko murumuna wanjye yazasanga amafoto yanjye muri telefone yawe, ushobora gutuma atangira kuntekerereza nabi. Ibyo rero mu muryango wacu bishobora kuzana ibintu by'ibitazagatanya, zagateranya. Image yanjye rero uwo muzungu arambwira ngo no problem, ngo uri noti, ngo don't worry, ngamafoto nyakura muri telefone yanjye, hanyuma nkayasevinga muri laptop yanjye kuko ari akazi. Kandi iyo laptop nta wundi muntu wemerewe gutunga password yayo, niyo mpamvu bashyizemo ngo my document muri machine. Nabonye uwo mugore sorebye muri machine y'umugabo ngo twasezeranye umutungo mvangamutungo risesuye, hano muri computer ko waranditsemo my document, ari gutera amahane. Akamubwira ngo ntago ari ibyo bishyizemo, ngo ni uruganda rwabishyizemo. Arambwira ngo iyo laptop nta muntu wemerewe ngo kumenya password yayo. Ageze ku rwego rwo kubika amafoto yanjye nk'amafoto y'agaciro cyane muri mizi. Niba ageze ku rwego rwo guhisha amafoto yanjye, uyu namufatishije. Icyo nicyo cyizere nari natangiye kwigirira. Uko iminsi yakomeje kwicuma rero, nanjye natangiye kumusaba amafoto ye, noneho akanyohereza amafoto asanzwe. Umunsi umwe nigira nk'umuntu udafite ubwenge, yewe nk'umuntu ufite hafi ya ntabwo. Ndamubwira ngo ndashaka kubona ubugabo bwawe, ariko nkari ubugabo bw'umuzungu uko buba bumeze. Mr. Mark yarikanze cyane, yahise ambaza ngo none se kuki ushaka kubona ubugabo bwanjye ngo mwifoto? Ndamubwira ngo nuko uri umugabo ufite igihagararo cyiza, ugaragara neza cyane. Mubwira ko rero mfite amatsiko yo kubona umubiri we wose utariho imyenda, atambaye. Oh my god, is it this true? Cyangwa uri muranyinisha? Ni brag, ariko nizere ko ari brag. Ubwo rero umusheme ijyanye w'umuzungu nuko yabazaga. Vanessa arakomeza kutubwira. Ndamubwiye ko nta brag zirimo, njye najya ngira brag nk'izo, kari ukuri nkeneye kwirebera. Ndamubwira ngo niba bitakugoye ariko nyoherereza ndebe ubugabo bwawe. Uzi ko yikirije akavuga ngo yego, ngo muha akanya, ngaraza kunyurira ibyo nkeneye byose, ngaraza kumbinyohereza nk'uko nabimusabye. Numvise binshimishije cyane mbega cyane, ariko natekereje ikintu kimwe. Ndavuga ngo kugira ngo mutinyure mu gihe atarohereza ize, reka mbaze mwoherereza izanjye, ataza kubona ko wenda ari nk'umutego nari kumushyiramo mutinyuri, ntagire n'impungenge nyoherereze. Naje kumwohereza nambaye tw'imbere tumwe twiza cyane Sadata ajya ngurira.
Vanessa aratubwira ubona mbega ari nk'untwaje ariko nambaye utuntu duto ku buryo abo bibona neza nyine. ndamubwira ngo darling ndumva ntugushaka cyane, ahangaha ndumva nkeneye umuntu, nkeneye n'uwankoraho, wabimfashamo kugira ngo ubushyuhe ubushagara bwazamutse mbugabanye. nabivugaga ibyo kuri iyo video ariko manura namwereka no hasi, maze kumwereka iyo video noneho nta n'akantu nambaye nari murangije. umukino w'ikibuga nari nagihendegekeye ku rundi ruhande mbega hasigaye gutsinda ibitego. impamvu mvuze ibyo nta yindi, ubushema ijyanje w'umuzungu yatangiye kunyureza amafoto y'ubugabo bwe bwahagaze bwagororotse nka saa 11 mbega ya prank ya kokombure. arangije anyureza message zimeze nk'izo kunshinja ngo kuki ntumye bishaka, ngo bene ako kageni ngo kandi ndi kure, ngo kandi mbizi ko umugore watwiti atamubonera igihe ashakiye cyose, ntabwo yabimufashamo ngo kubikora uko abishaka akamumara icyaka. byari ngombwa ko ntangira kumutetesha no gusaba imbabazi bya nyirarureshwa mwiryagaguraho. Vanessa arakomeza kutubwira, nakomeje kumwiriza za message zimwe zirya umuntu mu mutwe kugira ngo mpeze mwigarurire. Barabikomeje buri munsi, byarangiye mwinjije mu kadomo 18. byari ngombwa ko dutegura urugendo tugahurira muri Leta Zunze Ubumwe z'ibihugu by'Abarabu, Emirate, Dubai, tugahora kuri hoteli twa ngo na Address Beach Resort iri Dubai nyine. nibyo kugira ngo tujye tubitumbagerezeyo ku mazi dutangire urupapuro rushya rw'urukundo muri iyo nkuru yanjye n'umugabo nyine wa Murumuna Romana w'umuzungu. ariko ibyo byose bikaba ari ibanga rizwi na babiri, njye n'uw'umugabo we. ariko icyo nari ngendereye byari kugira ngo nemeze Murumuna wanjye Ramona wigize ashwe, wigize ishyano. umugabo wanjye rero, umugabo wanjye Sadati ni wa bagabo umwe uguha buri kintu cyose ushaka cyangwa ukeneye cyangwa umusabye, nuko atembeka. nyuma ko rero nari namaze gutegura urwo rugendo na shemedi wanjye umugabo wa Ramona, Mr. Marcus, nasabye umugabo wanjye uruhushya rwo kujya vacation y'ibyumweru 2. mubwira ko nshaka kujya Dubai. umugabo arambwira ngo hani ngo urumva bikurimo ko twajyana twese njye nawe tukijyanira. arambwiye ngo yego bebe, ariko kuri iyi nshuro ngende mfite amashyushyu yo kwijyana njyenyine, nta hantu ndajya njyenyine. ibyo ngibyo rero byakanze umugabo wanjye cyane, ahita ambaza ikibazo kuki ko nta na rimwe wari warigeze kumva wakora urugendo wenyine none mu bihugu byakure bikujemo biti, kuki uyu munsi ariko bitekereje ngo ushaka gukora urugendo rwa kure wenyine. atangiye kwisobanura kugira ngo mukuremo izo mpungenge. ariko rero ugereranije n'ukuntu nyine nari naramwishe mu mutwe, umutima we naramufashe bitewe n'urukundo namuhaga rushyushye kuri njye, reka ntabwo yabashaga gucomora ngo abe yanyigobotora nyiyambure. yaranyemereye ndetse anankatishiriza VIP ticket mu rugendo rwo kujya kuruhukira iyo ngiyo muri United Arab Emirates Dubai nyine. ubwo rero nyuma yo kurugendo mbona ko navivuye, hasigaye gusa isaha yo kuriraho indege. nagomba gukora nk'umuntu mukuru, nkajya gushakisha inzaratsi zimwe bashyira hasi mu myanya y'ibanga, izo bita ngo n'indaramabuno. nagira ngo uyu muzungu niyibeshya gato gusa akinjira, gusohoka bizamunanire. musindisha sinde urukundo rwanjye, na rimwe ntazatekereze kuba yandeka cyangwa ngo abe yanyihakana, aho kugira ngo abe yandeka ahubwo ari ko umugore we wigize ishyano. Murumuna wanjye Ramona nyine, sinkubeshye mu mutwe wanjye sinzi ibyarimo, byari ubushitani gusa bwuzuyemo. urumva umugore w'umukorekazi se ariko kubwira ubuhamwa bye ngo nari indaya, ngo nagize ngo nakoze ibi n'ibi. yego nyine nanjye n'ubushitani bwari bwanteye. urukundo rwanjye rero na shemedi wanjye mu muzungu rwaratangiye rurashyuha. guhera iyo minsi ntiyabashaga kuba yaryama ngo asinzire ngo abone ibitotsi atamvugishije. ubwo se yasinzira ate? na mu gitondo ubwo yabyukaga yanyoherezaga message nyinshi cyane zo kunyifuriza ngo igitondo cyiza, ijoro ryiza, buri saha, buri munota. yadatangiye gushyuha cyane avuga ngo afite amashyushyu yo guhura nanjye, ngo kugira ngo nawe ngo muhongeshe nyine abongeho kuri ubwo buryohe ngo nibitsemo. mu mutwe jye navugaga ijambo rimwe, wowe buretse ndakwibikiye, nzagushyira ku murongo, uzemera spectacle show izakuryohera. ibyo nibyo bitekerezo nyine nifitiye. nibyo mbere yo kurugendo rwanjye rwo kujya Dubai rero rutangiye, nabanje kujya ku Gisenyi n'umugabo wanjye. namwerekejeyo yari afite ngo n'amanama y'akazi ku mazi. ubundi muri iyi minsi kuva tubanye ahantu agiye hose ntajya nsika, ari burare nko muri hoteli turajyana mbega bari nk'ihame. rero yagiye mu bya business ze, inyuma nanjye nasigaye ndi gushaka umunyabwenge uzamakunda aramabuno nkajya kwemeza uriya muzungu ngende muzirike. Ramona yigize ishyano, byarangiye mubonye uwo musarongo yampaye imiti yo koga, amindi miti bashyira gufukiza y'amakara ku makara, akaza n'imyotsi ukayihungeza hasi, ama n'indi miti yo kuvugiraho amagambo. byega byari imiti myinshi kandi buri miti yari ifite uko ikora n'icyo yongera. nuracana se bakubwiye ngo hano ducuruza ngo imiti, ukinjiramo ukareba imiti irimo n'ubucupa bugiye butandukanye. iyo miti ariko yose yari igenewe nyine akazi kamwe
kuri Mr Marcus, ndangije nje n'uwo musarungu nagarutse kuri hoteli. Ibyo byose nabikoreye ku Gisenyi kugira ngo umugabo wanjye naza adasanga ntari kuri hoteli nyine agiye mu manama y'akazi. Yagombaga kuza saa 11, nagombaga gukina hagati ya saa 3 na saa 10 nkaba nagarutse. Singiye kwitereza ibibazo nyine hagati yanjye na Sadati. Vanessa aratubwira ubwo ngeze kuri hoteli nahageze kare ko nari nishyuye menshi uwo musarungu nyine yankoreye serivisi vuba. Hari imiti yari yampaye kugira ngo nishaka kuvugana n'uwo mugabo w'umuzungu uwo nshaka kwigarura atari we ni n'umugabo waramona muri muna wanjye. Bo ninjye kuvuga ibyo kuri telefone ngo njye ngushundika munsi y'ururimi. Uwo muti ari akantu kameze nk'akabuye nyine gafite ibara ry'umutuku n'umukara. Uwo musarungu yarambwiye nyine ibyo nimbigenza gutyo ngo buri kintu icyo ari cyo cyose nzajya ngerageza kumubwira. Umugenerwa bikorwa uwo muzungu ngo mu bitekerezo bye no mu bwonko bwe no mu mubiri we ngazajya yikiriza nta jambo yari zajya rivamo ni ijambo yego ndabyemeye, yego ndabyemeye. Niko nabigenje nk'uko uwo musarungu yabimbwiye. Nyuma aho nagomba guhamagara uwo mushemege nyine Mr Marcus. Waganira umwanya munini cyane, iyo birengeje iminota 40 se uvugana n'umuntu si umwanya munini. Uzuko byari mu masaha y'akazi ariko akazi yagaparitse ku ruhande kugira ngo aho umwanya gifite agaciro muri ako kanya byari kuvugana nanjye. Ubwenge bwe rero namaze kubufatisha no kutangira kubukoroga muvangira. Yatangiye no kwiciragura yimyoza yicuza ngo kuki atari gihe yashatse, ngo kuki atari gihe twahuye mbere. Ukiri muri umuntu wanjye twari guhura gute se muri umuntu wanjye kari byo kuri izo za TikTok na za Instagram. Reba ibyo nabijyagaho nanjye nashyize akadomo nanavivura kuko nabonaga ko uyu Mr Marcus nari namaze kumufatisha uyu muzungu w'abandi muri umuntu wanjye. Umwanzuro wanjye no kubaza muri umuntu wanjye kandi icyo gikorwa uwo mwanzuro ugiye kujya mu bikorwa neza 100% ahubwo kandi very soon bikabera Dubai ku Masi. Ngo wanyagarutse mu masaha 12 zibura avuye mu nama. Sadati yansanze kuri telefone, nagiye kubona mbona arafuye ahita nambaza darling honey tekumaze umwanya munini kuri telefone uri muravugana nande, naguhamagaye telefone yawe ngo yuza busy ngo urahuze amasaha arenze 3 yose uri muravugana nande. Ubasha kuvugana n'umuntu nyabaki amasaha 3 kuri telefone ni muntu ki? Ubwo se mwamuvugana ibiki? Ese sheri ni ibiki? Umunsi wose ko na message nimwe ujye uzunyoherereza nk'ibisanzwe. Ntago ari ibintu byawe byo ngibyo simbikuziho. Vanessa umaze guhinduka cyane. Kurimo guhinduka bitunguranye ni ibiki birimo kujya mbere? Ibyo ni ibibazo umugabo wanjye Sadati yambazaga. Rero ngombwa ko nkupiye telefone vuba kugira ngo ntangire ninginga umugabo wanjye muteteshe ataza kuvumbura ibijya mbere. Ambuje ibijya mbere se abivumbuye ntiyakica urugendo rwanjye akambuza urugendo rwanjye akarwangiza vuba. Nabaye nk'umuntu urimo gutitira nyine wamutinye kuko se nshaka umuha amahirwe yo kugira icyo abasha kuvumbura. Maze gukopiye telefone nese negera umugabo wanjye ndamubwira sheri kuri njye ibya uruhande rwanjye nta mwanzi watera turutse wanjye igihe ntukangire impungenge no kuri kw'Imana. Mugabo mwiza banze uri kumpobere please, ushobora kuma amahirwe ukabanza ukampobera. Wamaze kurakara reba warakaye no kuri kw'Imana ubera iki se? Ukuri nta kibazo ugira impungenge, nta kintu kidasanzwe, n'ukuri nta birenze. Mugabo wanjye rero arafuha cyane Sadati. Vanessa aratubwira uzi ko nuko namwinginga ngo abanza mpobere atabishakaga. Nakomeje kumutetesha mwinyiga mufata mu gituza yanze kumuhobera, amaboko yamanuye gusa amufata no ku bwanwa. Please honey babarire kubanza mpobere. Nagomba kumwegera nkamuhobera ku gahato ariko amaboko yakomeje kuyagumisha inyuma yazingiye inyuma, akongera kayamanura agashaka kwifata mu mifuka ariko ntafatemo. Ubu yabuze mbega amahoro. Sinzi ibyo yatekerezaga. Yashaka no kunkoraho. Nagomba gutekereza ikintu cyihuse nk'umunyamibare nakora kugira ngo atuze gukure muri uyu mujinya. Nashatse uburyo bwa vuba ntekereje iva sinzi uko bwashe. Umugabo wanjye agomba kumanura umujinya yazamuye akawusubiza hasi. Erega ntabwo wabyumvishe, umutima wanjye ntiwugeze ugira amahoro. Ntabwo nigeze ntekana kubera wowe. N'inama nakoze zose nakoresheje nahuzagurikaga cyane kubera wowe Vanessa. Ibyo bivugaga anamo gukuramo ikoti yari yambaye arijugunya ku gitanda costume. Ngomba kumwegera ngo ntangire umufungure karavati ariko ubwo nari narambuye ikiganza nyine mu gituza cyesa nk'umushimashima gake. Nagombaga kwegera umunwa we nkegereza uwanjye nkamuturisha nkamuhoza nkoresheje ikibisu. Aho rero nari nabashije gutangira nyine kumukontorora. Amufashe gukuramo iyo myenda. Nagombaga no kumuherekeza tugashorerana tukajyana muri dushe yacu nini cyane. Twagombaga kogana nyuma twatangiye kogana amazi y'imvura. Nyuma yaho twabashije kuryoshyamo gake muri dushe. Nyuma yaho twagiye gusangira ibya nijoro. Ubwo rero twateraga inkuru turi kuri hoteli turimo kugena imigabo n'imigambi nk'abantu babana nyine ba nyiri urugo, tuganira ku buzima bwacu, ubuzima buzaza nyine buri imbere.
nk'imihigo mbega twakoraga. Ibyo umugabo wanjye byose yavugaga ntabwo byinjiraga mu matwi yanjye, byancaga hejuru n'iruhande rwo mu maso bikagenda bigakomeza. Numvaga yarambirije ariko mbwira ngo ibyo ashaka ko tuzakora ngo ibiki njye se narabyumvaga, nikirizaga gusa nk'uhari n'ahari nk'umunyeshuri w'umuswa yewe uri kwereka mwarimu ko ari kumva ibyo yigisha kandi atazi ibyo bari kuvuga. Nikirizaga nk'aho ari umuntu urimo kuririmbirwa indirimbo nziza, kuko ibyo yavugaga byari nk'indirimbo ziri gutuma ahubwo nkomeza gutekereza neza wa musore w'umuzungu, umugabo wa murumuna wanjye Ramona. Ubwo ari Gisenyi ku mazi twahamaze iminsi itari myinshi mikeya. Nyuma yaho rero twagombaga kugaruka i Kigali kugira ngo nitegure vacation yanjye yo muri Dubai. Tangiye gutegura urugendo rwanjye neza, ntegura utuntu turi sexy n'uturi romantique. Utu ni nk'utw'imbere mbega, ariko ibyo nagombaga kubisha umugabo wanjye. Umunsi ugeze umugabo wanjye Sadati yaramerekeje ku kibuga cy'indege, aravuga ngo dufunge imikandara, urugendo rutangiye. Urugendo rwanjye rwo kugana Dubai rwari rutangiye. Nagezeyo rero Shemegi wanjye Mr. Marcus we yari yahageze mbere, kuko we yafashe urugendo ruva muri Amerika mbere yanjye kugira ngo ajye kunyitegura nyine. Yajyanye muri hoteli y'inyenyeri 5 ku mazi, aho niwe yashakaga ko dufungurira nyine urwo rukundo rwacu nyirizina rwari rugipfundikiye. Nurumva indirimbo se ngo agaseke karapfundikiye ngo nzagapfundura ukuje. Ubwo nanjye nari ngiye nyine ngagapfundure agaseke k'urukundo rwacu n'uwo muzungu umugabo wa Ramona. Yasanze icyumba cyose bagitatsemo indabyo zikurura cyane. Hari hateguye, hari amastika bari bagiye bamanika ku nkuta ashashagirana abengerana y'akamatara, hari amarashi, impumuro nziza cyane. Ubwo itumva nyine kuri ku mazi, turi kubona ayo mazi manini y'amakorano ya Dubai. Hari ama message menshi atandukanye bagiye bamanika yo gusoma, ariko hari nk'akarita nyine yampaye yari imanitse muri izo ndabo, yari yanditseho ubutumwa bwiza cyane. Ariko yari yayimpaye ayimanika nyine ku ndabo, yayimpaye akinyakira kuri airport, yahise amereza nyine iyo kadi ngo nyisome. Muri icyo gihe cyose rero nta kintu kindi natekerezaga ko uyu mugabo uwo murumuna wanjye ngomba kumumucapuza akahita mwibagirwa. Ramona ngomba gukuraho. Uyu rero wari umutima mubi w'igishitani nari nibitsemo. Yego, uyu ni umutima wayoboraga amarangamutima y'umutima wanjye. Twasamaguranye ibibizo byinshi na Shemegi wanjye uyu muzungu. Nawe yari yavuye mu bye mbega ku bijyanye nanjye, yari yavuye mu bye mu buryo ntabasha kugusobanurira neza amatwi. Vanessa arakomeza kutubwira. Abazungu nabo ni nk'abasazi, yarandigase ahantu hose nk'ikibwa, kandi gataga kamwe ngo umubiri wanjye ngo uraryohereye. Ubu ntiyakekaga ko ari umuntu ngo uryoshye gutyo ngo umukobwa cyangwa umugore ngo muri ino si yarurema, ngo kuva atangiye kumenya ubwenge ngo ndamwemeje, ngo kuva avutse mvugisha kuri inshuti neza amatwi. Vanessa aratubwira ati Shemegi wanjye yari yanyishimiye cyane, ubona yahimbawe, ntacyo yarebaga, ntacyo yumvaga, nta cyitwa defa ari kubona mbega ku mubiri wanjye cyangwa kuri njye muri rusange. Ndetse natekerezaga ko ibyo bintu rero turimo nyine, ko ibyo bintu turimo gukora, ibyo turimo gukurikirana ari ibintu bya danje cyane. Danje ariko mu buzima, danje domoro. Muri twe ntawe watekerezaga ko turi mu bintu hatari. Ibi bintu biramutse bivumbuwe akagira ubimenya, byatuzanira igisebo kidasanzwe mu muryango wose no mu batuzi bose. Ndakubwiza ukuri. Ubike kandi ko yari umugabo wa murumuna wanjye Ramona rero umwana wanjye Judy, umwana nihakanye. Ikindi kandi bice ko uyu mugabo wa murumuna wanjye inshuti ikomeye y'umugabo wanjye Sadati, kini n'aba partners muri business. Ibyo rongewe mu byo nibukaga ko nabyo birimo, sinabashije kubitekereza ndaho Dubai. Nyikanze amaguru yanjye ahubwo nayatandukanije n'yazamuye mu kirere muri plafo. Ndimo gushimishwa n'urukundo ruryoshye ruvuye kuri Shemegi wanjye w'umuzungu. Abazungu bazi gutegura, batangiye guhana indahiro yewe zitandukanye, ibihango, utangira kubwirana ko tutazatandukana. Nkaya ndirimbo ngo ntacyadutanya. Nahise ngo yabigenze ute? Twabwiranye ko kugeza ubuzima bwacu burangiye tuzaba turi kumwe mbega. Mu gihe rero twabikoraga, namubwiye ko nta mpungenge, nashaka bisoreze aho bikwiriye nyine. Ndetse twemanije ko tugiye kubyarana umwana. Ubonaga kikari cyo gihe gikwiye ko ngiye kubyara umwana, akaza ari icyo tarari metisi umuzungu, nanjye nkabyara umuzungu nkumva uko bimera. Ariko nubwo hari abajya bavuga ku ma YouTube ngo ngiye ngo abana banjye ngo ngiye babango barambwira ngo ndi umukozi wabo, ngiye ntabwo bari kubivuga kuko ndakeye. Vanessa arakomeza kutubwira aho Dubai yanjyanye ku bitaro kugira ngo njye gukuzamo akantu nari narashyize mu kuboko gatuma ntabyara ntasama, agakirida nyine kari mu kaboko kanjye gatuma ntatwita. Aramerekeza tujya kugakuzamo. Ako gakirida nari nkamaranye imyaka mu mubiri wanjye. Umugabo wanjye Sadati yari yaranjyanye ku bitaro, urabizi ibye ntashaka ko tubyara, bari barakanshinze muri mu kaboko.
ngo ntashaka ko ntwita. Ibyo murabizi mu gice cya mbere bacyumvishe, niba utaracyumva ugomba kucyumva, ko umugabo wanjye atashakaga ibijyanye n'umwana. ubu cyumve kiraryoshye, harimo byinshi niba utaracyumva. ariko rero ibyo ngibyo kugira ngo mbyemere, umugabo wanjye yaranyinginze cyane, amana impano nyinshi. ubwo twagiye bakinshyiramo nyine kizamaramo igihe kinini kugira ngo ntazatwita. hari ikintu cyanjemo ndakibwira, ese wa mugani si Kigali we, ko umugabo wanjye adashaka umwana, uyu muzungu ko yishakira abana, byaba bintwaye ikijye nibyaraniye n'uyu muzungu. Nibyo bamaze kunkuramo ako gakirida kari mu mubiri wanjye gatuma ntabyara, bampaye n'imiti yo kunywa kugira ngo umubiri wanjye wongere usubire ku murongo wisuganye kandi vuba. Nyuma yaho rero umubiri wanjye wari tayari kugira ngo mbe nasama. Erega jye nashima wanjye umuzungu wari twamaze kubyigaho, twabitekerejeho ko tugomba kubyarana. Muri jye nawe n'uwo mugabo wa murumuna wanjye nawe atekerezaga ko ibyo turimo gutegura gukora ari ubushinzi bubi cyane. Twese ariko impamvu shutu neza amatwi ntiwaturenganya, twari twasinze urukundo, ndetse buri kintu cyose twateguraga aho ngaho twumvaga ko turi abanyakuri. Mbega twari nk'abadoresa n'abadoresante batavugirwamo. Erega ho nta muntu watekerezaga ikindi. Icyo natekerezaga n'icyo umugabo waramuna yatekerezaga, jye nawe twatekerezaga ko tugomba gukundana cyane, ahubwo nta kindi rero cyari kituri mu bwonko muri ako kanya. Leta twavuga ko tugiye gukundana ntacyo twitayeho nta n'icyo twishingikirijeho. Niyo mpamvu ahangaha rero bajya bakubwira ngo urukundo ngo ni nk'impumyi, ngo love is blind. Aha, ubuhumyi bw'urukundo bwari bwatwuzuye, bwadufashe nk'ingwate, njyewe n'umugabo wa murumuna wanjye. Vakashini rero yaho muri Dubai, ayiwe yakomeje gushashagirana, ari uburyohe gusa, umunezero, ubutamu umugabo wa murumuna wanjye yamaga byari sawa cyane, indengakamere. Ibyo byatumye rero ntangira no kubagirwa umugabo wanjye Mr Sadati, umugabo twasezeranye, umugabo wankwiye icyangugu iwacu. Ambonye ari mu modoka akavuga ngo inzobe yanjye ngiratangaje, niba utarumvishe igice cya mbere uzacyumve. Ndetse n'umugabo wanjye ukampamagara kuri telefone nahitaga mukupa, agamagara nka kupa, yakohereza message sinzisubize, izindi sinzisome, nzisome zinkure muri muntu. Hari ukuntu nyine umuntu akwereka impinduka zitunguranye, nanjye niko nari nabereye umugabo wanjye bitunguranye. Mbega nari namweretangiye kumwereka impinduka zidasanzwe, mwereka ko burya atari buno, ikibuga atari cya kindi, agende gake, ashyira umupira hasi, ikibuga cyanyereye. Ibyo ngibyo si nkubeshya, umugabo wanjye byaramutangaje biramunamutungura. Ubwo rero agomba gushatangira kurunguruka akareba inyuma ya rido, ni iki kihihishe, ni ibiki bijya mbere. Ariko tugira ngo ni ngewe mu rushako rwanjye rurimo kwerekana impinduka gusa. Hoya uyu Mr Mark, umugabo wa murumuna wanjye Ramona, uzi ko nawe yari yibagiwe ko ari umugabo w'umugore wubatse. Uzi ko urukundo rwanjye rwamusindishije, atangira kumbwira ko ashaka ko tugiye gushakana. Ariko nanjye ntago namurenganya, bitewe nuko nanjye ubwanjye nari natangiye kumwiyumvamo namwikundiye. Naramusabye ngo buri wese hagati yanjye nawe, buri wese atangiye gutegura divorce, asenye urugo rwe. Ubwira ko nyuma yaho byaba byoroshye ko jye nawe twakishakanira. Nibyo Mr Mark yaremeye, yabonye ko nta n'impungenge zirimo hagati. Nyuma y'ako karuhuko ko mu mutwe twagiriye i Dubai, buri wese yagombaga gusubira mu gihugu cye, agasubira mu rugo rwe. Mr Mark agasubira muri Amerika kwa Ramona, nanjye nkagaruka kwa Sadati i Kigali. Ngeze mu rugo rwanjye rero nasanze umugabo wanjye Mr Sadati ari umuntu umeze nk'uwihebye, afite ibibazo byinshi nk'iby'ingimbi yateye inda. Mbega ariko icyanyumije uko umunsi navuye i Dubai nkagera iwanjye mu rugo mu gipangu, nahasanze mabukwe. Nkubwiye ngo nzi icyamugenzaga sinkizi, yaragenzwaga n'iki se, yaje gushaka icyana. Ibyo rero nawe ari nkawe nibyo nari kubaza umugabo wanjye, nkamubaza ngo mama wawe n'iki kimugenza hano, yaje gushaka iki, aramara icyana mu rugo rwacu? Vanessa, ninjye watumijeho mama, ndashaka ko mama adufasha akakuganiriza. Ni umubyeyi. Vanessa warahindutse cyane. Ese reka nkubaze Vanessa, ubu urabona umeze neza, urabona uri sawa, ubu urabona uri tayari koko? Nahindutse gute se? Nabaye muzungu se? Nabaye umwana busi? Nabaye umushinwa se? Nahindutse gute se mugabo wanjye? None se reka nkubaze, ubazanye mama wawe kugira ngo mwifatanye mutangire mumfate nabi? Ubazanye mama wawe ngo mumvireho indi imwe cyangwa nicyo bisobanuye? Vanessa, ariko ibintu uri kuvuga urumva agaciro kabyo, wagabanijijwe. N'uri kuvugana nanjye jya umanura ijwi hasi, nta soni. None na mama ari hano, jyewe ndi umugabo wawe imbere y'Imana n'imbere y'amategeko. Ibyo kandi abizi ko ubizi neza, ntabyo uzi se? Ubwo rero ibyo ntibikwemerera. Mu gihe uvugana nanjye jya ubanza urebe ijambo ugiye gukoresha, urebe n'imvugo ubivuzemo, urebe n'uburyo wasamuyemo ijwi, nta soni. Ariko Sada, reka nkubwire ikintu rero, niba undambiwe jye ndabona wambwiza ukuri tugatandukana, jye ndarushye.
ubwo se nabamurusha ko untumirizaho inama ntazi iyo ziva niyo zijya ngo hamagaje mama wawe ngaze ngo nganirize se ndi gitambambuga nta bwenge ngira se ahubwo ko ni n'agasuzuguro niba undambiwe dutandukane nta mpamvu yo kwirirwa mu miryango ngo baratuganirizamo ibikisi nishe umuntu se ngo nguki Vanessa ngo nguki ngamanama ese Vani kuva ngushatse hashize imyaka ingahe si myinshi hari inama yari yose twigeze dukora mu muryango iyo kutwunga uretse ubu wahindutse impamvu namagaye mama hano nuko mbona ko wabura gato ugiye gutangira kunoraguza amashashi niyo mpamvu ushaka kuganira nawe muganire kiri kare inzira zikiri nyabagendwa uhindure ibyo guhindura ubihindure ibyo kongera ubyongere itegure numara kwitegura uze muri salo dukora inama reka njye mu gikoni ngo utekere ndabizi ko kumbe keya yanjye abakozi bo bari buteke ndanabizi ko naniwe urugendo ruravuna ndarusi umugabo wanjye Mr. Sadati rero nuko yambwiraga mu cyumba arangije asigaye mu cyumba ajya muri salo aho ngaho rero iyo niyo minsi yari yatangiye nyine natangiye kugira agasuzuguro kadasanzwe nk'akembwe ryana agasuzuguro ngomba kujya nsuzugura umugabo wanjye ubwo rero aho ngaho tayari nari namaze gutangira guca amazi umugabo wanjye agisohoka nise nk'ubitaho urugi rwo mu cyumba ibyo nikoze umujinya mwinshi ntangira gukuramo imyenda kugira ngo nigire muri douche mbanze niyogere hagiye kunyara mu matwi mu gihe narajye muri douche rero telefone yanjye nahise itangira guhamagara ndebye uhamagaye ncekinze neza mbona ni Mr. Mark umugabo wa murumuna wanjye nyine nahise mfata telefone nyishyira ku gutwi twasujanyije mu marangamutima menshi buri wese yari afite urukumbuzi rwinshi akumbuye mugenzi we ndetse buri wese atangira kwibutsa undi yuko amukunda twibukiranya na tumwe mu dukoryo twabereye Dubai ko yankumbuye cyane umugabo murumuna wanjye rero ngira ko biri kumugora cyane kumara umunsi atumvisha impumuro yanjye disi narumva umunsi utajya wirenga atongeye kurigata no kubonja ku buryohe bw'umwihariko bw'umubiri wanjye Mr. Mark yari yavuye mu bye yasakambutse mbega namucanze darling please hari ikintu nkeneye kumenya ubuzima bwanjye busigaye sinzashobora kubaho nakubona hafi yanjye ayo n'amagambo yose rero Mr. Mark yavugaga umugabo murumuna wanjye ariko nyine akavuga mu rurimi rw'icyongereza yego ibyo uvuga ndabyumva neza ndabisobanukiwe sindi umwana nishyize mu mwanya wawe mukunzi wanjye ariko se urumva twabikoraho iki ruka ko kugira ngo njye nawe twemererwe kubana nuko twaba twamaze gusenya buri wese yasenyurwe n'undi agasenyurwe tuneze amatwi tumutize umuhorora gusenyurwe ngo bamutize umuhoro impamvu nta yindi Mr. Mark ni ukugira ngo buri wese yisanzure abashe kubana na mugenzi we yishimye tuzabane twishimye mu mahoro no mu mudendezo ibyo nibyo bintu gashimije wanjye rero Mr. Mark ko ntago wandenganya nabimubwiye amaze kumbwira ko disi mugiriye mu katabasha kuba hatamfite nujye byumva mu ndirimbo se ngo sinabasha kubona gufite shimigire umugabo aramuna arambwira ngo arikina itekereje namubajije vuba nikagira inkuru icyo gitekerezo disi arambwira ngo ngiye kunguza umugore wanjye azaguhamagare akubwira uze muri Amerika uzamube hafi mu gihe azaba yagiye kubyara habura na gatunga byare nese mbona ko ari umunyabwenge cyane Mr. Mark kuko iyo ari inzira nziza cyane inzira ya hafi yatuma tuba turi kumwe ibuka neza sinabasha kubara amasaha 28 ngo nyamare nakubona iruhande rwanjye nibyo uwo muzungu yavugaga atyo ndetse yaranyigaga ngo nemere ubwo busabe bwe ngiye kubiwe muri Amerika naramubwiye mubwiza ukuri ariko buriya namubwira ngo nubwo umugabo wanjye yakitambika ntabyemere nzaza nubwo byaba ku gahato nzaza arambwira ngo kujyanye n'amafaranga ngo nsigire ikibazo amadolari arambwira ngo ariteguye kujya mpa buri kimwe cyose ndetse ngazajyamo ibikubye ibyo umugabo wanjye yamenyereje narikije ariko mubwira ko ibyo nta kibazo kibirimo rwose ari sawa Mr. Mark rero yarishimye cyane ariko arangije yatangira kunyibutsa uburyo namufatishije namushoboye nyibutsa uburyo byagurukaga muri parafo bigatumbagira nyine bikaguruka turi muri Dubai ku masi kwirebera ibyo byiza nyaburanga tangiye kunshimagiza nanjye numva nangiye kumukumbura mpamvu nta yindi ubushagara bwari bwatangiye kunzamukamo uko navuganaga nawe natangiye kwibuka ya prank ya kokombure yakusi gororotse nibuka igituza cye cyakoze siporo nibuka mufata mu mutwe ya misatsi yoroshye Imana yihereye uyu mugabo wa murumuna wanjye Ramon mubwije ukuri inshuti neza amatwi ubwo nibukaga nawumiriza turi kuri iyo telefoni nkibuka ishusho ye n'isura ye nibuka uko yari ameze ukameze reka ukuvuga ngo ntandukane nawe ubwo bushobozi ntabwo mfite ariko ubwo batekwere gashya yaba imvura byaba kuzuba reka ngiye nawe uko byagenda kose tugomba kubana tugomba gukundana yewe nanjye nubwiye ko mu minsi yo tayari namaze kumukumbura ndavuga ngo iyo uri hano hafi nkirira ko mwumbati mpamvu nta yindi ariko
nari namaze kwiyoroshya cyane noroshye. Sheri ntunkore ibintu nk'ibyo ariko. Nanjye n'ipantaro yegutse irimo irareba mu kirere. Ijwi ryawe rega rinca intege birimo birandenga pe. Kwihangana byanze ngo nukuri kwihangana byanze yandi mbona yuzise. Nibyo uyu Shemeji wanjye bivuga gatyo mu ijwi riremereye ariko riri hasi gakeya. Ariko nta kintu nari nakatangiye kumusubiza. Ntaramusubiza bitunguranye umuryango w'icyumba cyanjye bahise bawusunika. Wari winjiye iyo ari umugabo wanjye Sadati. Yasanze telefone yanjye nayishyize ku gutwi. Ukundi kuboko kwanjye kwarimo kwikorakoraho ku gitumbo cyanjye. Nari nambaye ubusa nta mwenda n'umwe nari nambaye. Amakuru yanjye nari nayatandukanije ndetse n'ak'imbere nari nagakuyemo byose biri ku karubanda. Numvaga noroshye cyane ubushagara bwangize mu matwi. Nibyo nari namaze kubishaka pe. Numvaga uyu Mr. Mark yaza nubwo yaza ku gataro cyangwa bimeze nk'igitangaza akaza kansirita nyine muri dushe azamvure angabanyiriza ubushake. Umugabo wanjye yabonye ibyo niba telefone atari yayibonye yahise anyegera aza gake gake ariko ndeba ubona afite ubushake bwinshi binatewe nuko tudaherukana. Nari naragiye Dubai ibyumweru 2 nabonaga arimo kumira amaritiro mbeka ubuhehesi ariko byatewe nuko arambonye umubiri wanjye ubusa bwanjye bitewe nuko nkurura abagabo cyane umubiri wanjye umeze. Igikoresho cye nacyo cyatangiye kugira muri bya bindi ngo nsabira nyine. Yashaka kuza kurangiza ako kazi. Mbonye umugabo wanjye agiye kunyegera mpita nkupiyo telefone vuba vuba ntoragura isume ntangira kuyizirika. Bice ko umugabo wa murumuna wanjye Ramona yampamagaye ngiye muri dushe. Bitunguranye umugabo ahise ankuramo isume yinaga ku ruhande. Yegereye rero umunwa wanjye kugira ngo atangire kumva ibyo bita ngo ni romance abazungu. Ariko nikanze musunitse umunwa wanjye nkurebesha ku ruhande. Nkimara gukora ibyo umugabo wanjye yahise arakara ahita nkurura vuba vuba mu mujinya mwinshi. Ahita mbasa wagira ngo nimwibukije ubundi ninde mwavuganaga kuri telefone. Hari ikibazo namubajije ariko nawe wakimubasa. Namubajije ngo telefone nkoresheje mvugana n'uwo muntu ni yanjye cyangwa ni yawe. Ikibazo rero niba kirabaje umugabo wanjye nakazi ke simbisi yankubise urushyi ruryana cyane ku matwi ku matama nyine. Urwo rushyi rwarazamutse imitwe ntukigera ku matwi arukubisa ku matama. Arambwira ngo ntumenyere ntukange nganiriza nk'umushu wawe. Sindi umushu wawe. Bivuze ngo umujinya rero wamaze kumuzamuka nyine no gufuha. Ariko nanjye sinagomba gushimishwa no gukubitwa urushyi nk'urwo nk'umwana. Njye ndi umwana muto. Inka nizikikubitwa hazamenyera nanjye nese nzamura ukuboko mutsibura urushyi umugabo wanjye. Iyi nibyo nyine wese kankubise nanjye mukubise nk'urwo nkubise ndetse njye nkubitanye umujinya mwinshi. Uziko ikintu cya mbere yarabanje yahise aseka mukubise. Arangije rero maze kumukubita aranyitegereza azunguza umutwe wenyine. Dore amagambo yambwiye umugore wanjye rero ndagukunda cyane nibyo kandi urabizi ariko ubundi umugore atagakoze ngiye kugusaba ibi bibe ubwa mbere bibe n'ubwa nyuma uzamuye akaboko kawe ngo urankubita ngo uranyishyura kuko hari ikindi byerekana. Ibyo urushyi ngukubise n'ubwo ngukubise bifite ibisobanuro bitandukanye. Ikindi umenye ko wowe sinarwana nawe kandi ni nk'akantu ko gukebura njye nari nkoze. Niba ushaka ko turwana njye ngiye kugukubita nakwica sinkubeshye. Njye nakubitana n'umujinya mwinshi. Ikintu cya mbere ugomba kumenya wowe wafashe amatwi yawe akavuniramo ibiti ku buryo utakibwirwa utacyumva. Uwo muntu arimo arakubeshya nta kindi agiye kugukorera uretse kugutera umwanya no kukwicira ubuzima. Niyo magambo umugabo wanjye yavugaga. Vanessa arakomeza kutubwira nari gukora iki se naramwimyoje gusa. Maze kumwimyoza nigira muri dushe. Ndoga amaze koga nambara imyenda nyine ndi buryamane amarobe donwi night dress. Nyuma yaho nahise nigira mu buriri ndaryama ndiyorosa nshaka banyara mu matwi. Umugabo wanjye araje atangira kumbyutsa ngo shire ngwino ku meza hanyuma tugiye gukora ya nama yo kubaka. Urushako rwacu mariage yacimira irazamo ibibazo tubifatirane. Nama nshaka ngiye gukorana n'umuntu ari wese bankureho induru. Aramwihura ndaruce ndarumira ibyo yampamagaragamo byose sinamwikirisha. Reka jewe kugeza kuri isaha numvaga ahubwo Imana igahita ibikora igahita intandukanya na Sadati nkahita nishakanira n'uyu muzungu wanjye nako umuzungu wa murumuna wanjye Mr. Mark. Erega kugeza kuri iyo saha umugabo wenyine natangiye kubona karitesha mutwe gusa nta kindi. Urukundo rwose rwarakendereye. Wabonaga ari nk'umuntu w'igicucu tuziye mu mutwe. Ndajya kuganira nawe bikisi cya kuganira nawe yaba we yaba nyina nawe nshaka kuvugana nawe. Nta bibazo nshaka kwiteza buryo abantu bambwira ibintu byinshi. Oya nari nahindutse kandi nkumva ko bisigaye ndi umunyamahane ariko n'agasuzuguro kenshi. Umugabo wanjye abonye ko ntashaka kubitaba yaragiye sinzi ibyo yavuganye na nyina araza arankomangira. Kamaboko sinigeze mwitaba ndamwihorera nawe nibanisha umutwe. Baranshaka iki bari byibareba. Naramwihoreye nigira nk'utamwumva yewe ko nyuma y'urugendo numvishe byose ibyo bavugaga. Bumvishe rero nashaka kubitaba buri wese yagombaga gucaka ajya kuryama. Undi se bari mu biki. Umugabo wanjye yahise aza mu cyumba atangira kuntera n'induru
anduhira mu matwi. Uri gute musuzugurira imbere ya nyina umubyara? Ibintu byose ngo ndimo ndabikora ngo kuziye impamvu, ngo niki kibyihishe inyuma. Vanessa, ugeze kure kuko no kuba wakuhama mu mbyara birakunaniye koko. Si uri mugore nyabakigugu, niki kiguhinduye? Ukomeze nk'uko umuntu yakorora ingwe cyangwa igisamagwe akacyorora nk'ikibwa cyangwa ikijangwe cyiza kinini cyarangiza kigashaka kumurya. Urampindutse, uhindutse mu buryo butunanguranye nka gutya. Mu kanya nk'ako guhumbya akomeza kwiciragura anduhira mu matwi. Mbwira ariko n'ibiki byaguteye n'ibicyo huye nabyo? Ibyo nibazo rero Sadati yambazaga, ariko jye inama ihura naruciye narumisi. Umutigi nabonye ni wo kwicecekera. Naramuretse ngakomeza bwijagure amuke kamwiriye akaniga iminsi ngo hari umunsi ibi byose nzabyicuza, ngo nzamwibuka. Kandi icyo gihe umuntu wazaba yaramaze kunyibagirwa yaransibye ngo ntacyo yibuka n'izina ryanjye adashaka kuryibuka. Nuko yambwiye. Namushubije igisubizo ariko nanjye numvaga cyiza cyane. Sinzi n'icyo gisubizo nagikora. Nubwo se ndinda nkwibuka wubaye Imana. Ariko ikintu cy'imyozo kimeze nk'ikibizo cy'umukobwa wo mu cyaro ndamwimyose, ndangije nkomeza kwiryamira. Uwo munsi njye n'umugabo wanjye Sadati ku gitanda twaryamyeho nk'injangwe n'imbeba. Yashatse kunyegerayo ngo muhe ngo ku burenganzira bwe ngo yubake urubariro. Namukubise inkokora y'amajigo, numva arahindukiye arebye hirya. Nari mwimije, sinashakaga kwegerana nawe, ariko burya kareka ntabwo bindimo kongera gukorana n'ibijyanye n'iby'urukundo wapi. Ariko njyewe nari namaze kwiyumvisha ko mu nda yanjye tayari namaze gusama kandi ntwite. Numvaga bindimo hari ukuntu umwuka yaravugira mu muntu, nkumva ntwite inda kandi inda ya shemegi wanjye Maki umuzungu sha. Nubwo ariko nari ntarajya gupima ibipimo ibyo byose na tumwe two mu mafarumasi tworoheje. Mr. Sadati yagerageje kuryama akihindukiza nkamwihorera. Avaga kuryama byamunaniye, yabuze ibitotsi akihindukiza mu gitanda. Arangije yewe numva arabyutse aricaye. Abari ameze nk'umuntu ufite ibibazo byinshi cyane, mbega nk'umuntu bagiye gutereza cyamunara. Aricara umwanya, arangije numva arimo ankomanga ambyutsa ngo nimbyuke ngo tuganire. Yewe umwanya ntawo nari mfite yewe, sinashaka kumwikiriza. Naracecetse ashaka kunyinginga, ye akomeza kunyinginga cyane, ariko icyo natekereza navugaga n'uyu nguyu byamuriye. Arashaka kubigurutsa kandi nta mwanya mfite. Simbizi niba naramutekereje, niba ashaka ko tuganire ku by'urushako simbese, wenda agira ngo nyinginga nindangiza muhi. Reka nta nkuru y'induru. Yaranyigiriye mu matwi yanjye, atangira kunyongora gake, umva ari mu buhihisi bwinshi. Atangira no kunkarisa yewe ankoza ubwanwa ku izosi nako ku ijosi. Ariko naravuze ngo reka mwemeze, ndijijisha nigira nk'umuntu wasinziriye kare uri muri nini. Ariko ibi byose nagira ngo uyu mugabo wanjye acike intege, akira kundugera aho ngarampamagara. Uzi ko uwo munsi namwumvishe Sadati arimo kurira amarira akaza nk'umwana mutoya, nk'umwana bambaye irindazi rye, ukuntu yaba ari kurira nyine. Atangiye kwivugisha nsaba imbabazi ngo niba ari ikosa yaba yarankoreye ngo ntazi ngo mubabarire, ariko njye ntacyo kuvuga nawe nari mfite. Nakomeje guceceka. Yarivugishije akavuga birangira ananiwe. Hari imvura idahita se yahisemo kuryama, ariko nanjye naramwumvaga kuko nicuraga ntabwo yigeze asinzira ijoro ryose. Arihindukiza akakihindukiza, nakicura nkumva nibyo kirimo. Bwarinze bucya. Oya ntabwo nigeze mugirira impuhwe, uko jyewe uburyo namubabazagamo njye numvaga ahubwo binshimishije. Mubwiye ngo nibyo byari byanteye kuki nakoraga ibyo, shuti neza amatwi sinzi impamvu. Ariko niko bavuga ngo umugabo acinye umugore acinye umugabo ngo agenda agiye. Narabikoraga rwose. Bitandukanye n'umugabo acinye umugore. Umugore acinye umugore ngo aricuza, umugore acinye umugabo akagenda agiye. Njye numvaga rwose ahubwo ari byiza kumubabaza. Ntacyo nagenderagaho, umutima wanjye numvaga uguwe neza, ntacyo ndebye. Karagiye karagarutse. Mu gitondo bwarakeye nabyukanye inzara cyane. Ubwo kuva uko naje mu ndege sinari nariye. Uko numvishe ntangiye kuzengerera we. Naravuze ngo reka maze njye dushe, ariko nitera tuzi dukonje wenda mbashe kubanza kubona imbaraga. Ndakaraba ndoga, ndangije nagomba kujya gutegura breakfast yanjye. Nakubita nk'amagi nkaba nakirira n'amata bahari. Mabukwe rero yahise ansanga mu gikoni, arasuhuzanya neza. Uko atangiye kumbaza ngo ese ngo ni ikihe kibazo wari ufite, ngo ni ikibazo ufite. Ambwira mabukwe njye nta kibazo na kimwe ariko mfite. Meze neza mama. Amarira arambwira, atangira kunitaho ngo ijoro ryose ntiyaryamye kubera ibibazo. Arambwira none se niba nta kibazo na kimwe ufite ko nijoro nagutumyeho nkaza no kukwihamagarira ukanyumvanye mu gaceceko karyomaho. None se mwana wa
niba hari ikibazo wenda kindi njyewe nanjye uranshyira muri ibyo, hari ikintu kibi nigeze ngukorera mwana wa ku buryo nagutumaho cyangwa nko guhamagara ukanyihorera? Ibyo rero ni ibibazo mabukwe yabazaga ariko ukabona nkaho yumiwe yatangajwe nanjye yewe. Wavuga rero uyu mukecuru nagomba gutekereza vuba vuba kugira ngo mbone icyo kumusubiza, kugira ngo byibuza atakomeza kunsakuriza kandi ananyizere. Impamvu nabonaga uyu mukecuru yagejeje ibintu yameze nkaho nta cyizere akimfitiye. Nagomba gushakisha amarira nkayishakamo ariko amarira y'ibinyoma. Niyo bakubwira ngo ntuzizere umugabo useka cyangwa umugore urira, wabaje ishobora kuba ari umunyakuri cyangwa abeshya. Uzi uko byakunze, amarira narayashakishije numva araje, ndavuganura akagira Imana amarira we. Mabukwe yindukiye andebye mu maso, yarikanze abonye ndimo kurira. Yaranyegereye amfata ku rutugu ambaza ikindi se. Mama wimfata ku rutugu rwose rurimo rurambabaza. Umuhungu wawe nijoro yaranyishe, yarankubise, sinubwa mbere nkubita, yamaze kumpindura nk'ingoma, ankubita buri munsi, ankubitana n'amakosa nakoze, arandenganya. Ndumiwe ahubwo. Arampamagara ngo se ngo ngenze kuvuga ngo uzungunganirize, agutumaho, arantumaho kandi ari we munyamakosa, ari uteza ibibazo byose. Kuki se ahubwo atari we wakubwiye ko ashaka umuganiriza? Njye harangane arantumirizaho ngo unganirize kubera icyo ari we nkosereza. Ariko ibyo nabikoraga kugira ngo mbeshyire umugabo wanjye, muteze nyina. N'ibyo mvuga ko ari we wankubise, mubwira ko ariyo mpamvu yatumye ntaza ngo dukore iyo nama nijoro, ko bari bankubise. Mabukwe yakanuye amaso, yatangiye kuvuga wumva ari kwitonganya, ngo uyu mwana wanjye kuko ngo buryo ni umushenzi bigeze aha, ngo ubwenge bwe ni hafi ya ntabwo, ngo nta soni, gusa ntiyica umwana w'abandi. Arinda gukubita se, wa mugani wawe agukubita yashatse ingoma akajya kubita. Mana yanjye adati gatari ukuntu amurize, kuki yabaye ikihebe koko? Nibyo Mabukwe niyo magambo yavugagamo. Mabukwe yaramubiye rero, ariko yarimo agahinda kamwishe bimurakaje cyane. Ubona yangiriye mu bidisi. None se mwana wa kuki utari warigeze ubimbwiraho? Ubundi se gukubita kubera iki? Gusa hari umugore ugikubitwa muri iyi si, muri iki kinyejana tugezemo cy'uburinganire. Ikintu ugomba kumenyera ati mwana wa nturi ingoma. Hoya. Mabukwe rero yakomeje kuvuga nabi nyine umuhungu we, yicuza ngo yamurize neza ngo none arimo arakora ibiki. Mabukwe nubwo atabimenye nyine, ngamenye ko ibintu byose nari namubwiye byari ikinyoma cyambaye ubusa ukuri. Nibyo yarambwiye ngo ndangize ibyo nsoza ibyo nakoraga mu gikoni, nyuma ngo dukore inama yo kwiyunga ngaha n'umuhungu we. Naratetse ndasoza, twanyweye icyayi. Tumaze kunywa icyayi rero inama yagombaga gutangira, inama y'umuryango nyine Mabukwe ari we yiyoboye, bitewe n'ibyo namubwiye. Mabukwe ari we afashe ijambo atangira kubaza umuhungu we nabi cyane. Uransebeje. Nshuti neza amatwi, reka iki gice tukirangiriza. Hari abambwiye ngo ntibakunda inkuru ndende cyane, ndagutumiye mu gice kizasubiraho kizakurikira. Aha ni muri Clement 24, njye ndi Clement, uri inshuti y'akadasohoka. Ukomeze kugubwe neza mu birimo byose. Anabambwiye kuvuga ngo kora kuri subscribe ngo njye mbivuga rimwe gusa. Oya, hari uba yabyibagiwe. Uwabyibagiwe utarayikora kugeza iyi saha ndabimwibukije kugira ngo dukomeze duterane courage. Ndagukunda cyane, ukuboko kw'Imana gukomeze kube mu byawe. Peace and love. Dore mu gice gikurikira. Peace out.